nimba byemera akabitangariza abantu arabyemera nabwo yazaga ku kiganiro akavuga ko azapimisha umwana yewe nyuma y'ikiganiro namusaba ko none nge twazakorana ikiganiro akajya kunyereka ahantu umwana ari kwa mukuru we nkuko yavugaga ko umwana ari kwa mukuru we ikanombe nabyo arabinyemera sinzi nimba koko uri bwemere ko uwo mwana ajya gupimwa kugira ngo ukuri kujya hagaragara intambara zituze ari ikibazo nta kintu avuga ari cecekeye kandi nibasabye bamushuka ntabwo wamenyanye n'icyo atekereza nta kintu avuga na kimwe kuko yari yarambwiye ngo ndaje mu rugo tuvugane ko nabonye ba Claude se baguhindutse narabibonye nanjye narabibonye nshaka kugira ikintu mvuga ariko mukuru wanjye arambuze uzi impamvu umuryango wanjye wambujije abantu ba mugore wa pasiteri nyamara baraguhamagaye ko ari n'uwohereje ifoto n'umurundi se umurundi yumva ari umurundi yansabye ifoto nkereye umwana ndanayimwoherereza ngo yakubwiye gupimisha adede biragira yirubukuke so abo bantu rero baje kuboneka batari umwe batari babiri batari batatu bansaba yuko uwo mwana agomba gukorerwa ADN umudamu rero mbimubwiye yes ndabasuhuje abakurikiye Big Town TV amahoro y'Imana nabane namwe aho muri mu mpande zitandukanye z'isi niba ugeze hano ari ubwa mbere nagira ngo ngusabe gukora subscribe kugira ngo ujye ubasha kubona ibiganiro byacu cyangwa se uyu munsi wa none nyine ikintu cyose tuzajya dukora uzajya uhita ukibona niyo mpamvu tubasaba kuyikora cyane cyane no gukora share and like kandi niba udukunda kandi ukabukunda n'ibiganiro byacu icyo ushimye n'icyo unenze ujye ubishyira muri comment kugira ngo ubutaha tuzamenye icyo tugomba gukosora mu biganiro tuzongera gukora by'ubutaha amazina yanjye rero nk'ibisanzwe ni Uwase Jacqueline Muranzi ntago ndi mushasha kuri Big Town TV nkunda kubivuga birashoboka ko hari umuntu ubufunguye ari ubwa mbere agahita avuga ati se uyu muntu ko ngiye ntamuzi hano rero ndi umwana mu rugo nakagaruka mu kiganiro uyu munsi rero wakibaza ngo nzanye iki cyangwa se kuki ndi mu muhanda kuki nje kuvuga ibi bintu cyangwa se kuki uyu munsi nkoze kino kiganiro rero ibiganiro twagiye dukora bitandukanye kuri Diane murabizi ku nkuru za Diane avuga ko yabyaranye na Pasteur uyu munsi nicyo kintu kingaruye kubera ko ubushize hari ikiganiro twakoranye mbwira abanyarwanda ndavuga ati mureke dutegereze ubwo umuntu yemera gupimisha umwana abanze abikore kugira ngo ukuri kujya ahagaragara Diane rero twaje kuganira nk'uko mubyibuka yemera ko azapimisha umwana niwuzu ukuri kwawe n'umutima wawe sibyo shaka ikintu cyose cyatuma abanyarwanda bamenya ukuri kuko kuba warateye intambwe ukavugisha ukuri abanyarwanda bakeneye kumenya ukundi kuri kuko kuvuga gutya ntibiri butume bamenya ukuri ahubwo sinzi nimba koko uri bwemere ko uwo mwana ajya gupimwa kugira ngo ukuri kujya hagaragara intambara zituze wena n'ukenera kugufasha niba nashaka ko uwo mwana atakajya mu bandi nta kibazo azatayagenda ajya mu bandi cyane bashaka kumuha n'indezo n'ikimukwiriye bazakimuhe nibashaka ko banamutwara namubaha nta kibazo twamukoresheje ikiganiro hari icyo bakiteri yamukoresheje hari n'icyo nanjye namukoresheje ariko naratangiye ikiganiro cy'uyu munsi nagira ngo mvuge kuri iki kintu nabonye wenda abakurikira izi mbuga nkoranyambaga baragiye batuka abanyamakuru batandukanye bagiye bavuga ku bintu bitandukanye comment ni nyinshi mu by'ukuri mwese muri mukuri habe abavuga ko uwo mwana ashobora kuba ariwe habe abavuga ko uwo mwana ashobora kuba atari uwe habe abatukana habe n'abashima habe n'abanenga byose ni ukuri kuko iyo umuntu avuze ikintu aba yakivuze nk'uko acyumva rero muri iki kiganiro cy'uyu munsi ishaka kuvuga ibintu bitandukanye ndena ngo uyu munsi wa none mukure ho abantu rubanza tugendeye ku macana atandukanye yakoze bino hari reka mvuge bano banyamakuru muri uburyo bukurikira ndavuga kamere kuri Agasaro TV ba Juste ba Pastor Fanny ba Pastor Claude n'abandi banyamakuru batandukanye no kwa Joweli n'abacacana n'abitwa ba umunyamakuru wo kuri DC n'umushuti wanjye twa Romeo nawe akoze inkuru kuri kino kintu cy'iyi nkuru y'uyu mumama aba bantu bose mvuze n'ibindi bitangazamakuru byo mu Rwanda byagiye bikora inkuru zitandukanye kuri Diane ni ukuri ibyo abantu bavuze
babivuze nkabo babivuga uko babyumva abatumirwa cyangwa se abadukurikiye nta muntu numwe bemere gutera amabuye cyangwa se cano yemere guterwa amabuye habe no kuri bakti nayo wakoze bino biganiro habe nange wakoze bino biganiro nuvuga ngo abanyamakuru ikintu babereho nyine bacuruza inkuru cyangwa se bakora inkuru hari abakora inkuru z'ukuri hari abacuruza inkuru z'ukuri hari n'abashaka kugendera mu kigali bakavuga ibintu nyine uko babyumva ariko umunyamakuru mwiza yumva ikintu akagera kuri tele akagenda akagikora nkuko ibitangaza bakuru bimwe na bimwe byakoze icyo ibyo iyo nkuru ya Diane ndagenda nko ku Gasaro TV yagiye kuri tele nta cyaha yakoze Sandra yagiye kuri tele akeneye kumenya amakuru kugira ngo atangarize abadukurikiye cyangwa se atangarize abanyarwanda ibijyanye n'inkuru ya Diane so hari abantu benshi rero bashobora kuba barafashe ko ari amatiku ari ubugome ari ubugambanyi hari n'abagiye bavuga ngo iyi nkuru yaraguzwe ngo iyi nkuru irimo ibintu byinshi ngo iyi nkuru irimo amafaranga menshi nibiki n'ibintu bitandukanye ariko nababwiye ko mu by'ukuri mu magambo make Diane njyane ari umuturanyi wanjye naye nari muzi muri kagugu mubona gucyo yitambukira yigendera ariko nta bundi bushuti twari dufitanye nyine kwa kundi ubuturanye n'umuntu ukamubona muri quartier wamara kumubona nyine urumva nta bindi bintu wajyamo nyine n'umuturanyi wawe ni mwine mwaramutse so nta bundi buzima bwe rero nari nsanzwe nze rero mu by'ukuri muri cya kiganiro mbere ko nkorana na Diane ikiganiro Diane twaraganiriye ndamwasa Diane urumuturanyi wanjye nibyo ariko se ibintu bavuga nibyo aravuga ati umwana koko arahari naramubyaye ndamubwira rero ni byiza ko abanyarwanda ubere kukuri tugashaka abantu bakora iyo bapimisha umwana babemera kwishura iyo ADN kugira ngo ukuri kujye ahagaragara nibwo rero twakoraga kiriya kiganiro cyo muri quartier kugira ngo uyu munsi wa none abantu bamenye ukuri ndashimira abantu bose batanze komenti zabo harimo abantu bantutse harimo abavuze ko nifatanyije nawe harimo n'abantu babadukurikiye binjijuke kuko abantu bose ntabwo baca imanza bavuze bati koko ibyo muvuga ni ukuri reka uwo mwana azapimishwe kugira ngo amagambo ashire ivuga cyangwa se ibintu bive mu rujijo hari abantu babishimye hari ababinenze buri muntu wese yavuze komenti ye uko yabyumvaga so rero ndabashimiye kubwa komenti za cya kiganiro abavuze ibyiza sava abavuze ibibi harimo abatukanye hari abavuze ngo muka Potifari yahuye na muka Herode hari abavuze ngo indaya ebyiri zahuye hari abavuze ngo mayibaba ebyiri zahuye ibyo byose turabisobanura bikurikirana hari n'uwavuze ngo indaya yambaye bazikiriritse se bivuye ibintu byinshi cyane ntabwo rero nje kuvuga kuri komenti abantu bavuze kuko umuntu avuga uko ashaka akavuga uko abitekereza kandi ibyo umuntu avuga ntabwo bihindura uko umuntu ameze rero mu by'ukuri mu kiganiro nagiranye na Diane mbere yuko wa munsi dukora ikiganiro twaraganiriye ambwira yuko yambwiye yuko umwana ari uwa Pastor Theogene nanjye musaba ko yabibwira abantu badukurikiye akavuga uburyo yemera ko azajya gupimisha uwo mwana nimba byemera akabitangariza abantu arabyemera nabwo yazaga ku kiganiro akavuga ko azapimisha umwana yewe nyuma y'ikiganiro namusaba ko none nge twazakorana ikiganiro akajya kunyereka ahantu umwana ari kwa mukuru we nkuko yavugaga ko umwana ari kwa mukuru we ikanombe nabyo arabinyemera wenda ntibyakunze ko tujyayo cyangwa se habaye impamvu zerunaka zitanturutseho kuko nyuma yaho nagiyeje kumamaga no kumuvugisha tugirana ikiganiro gitoya mvuze ku bijyanye no gupimisha umwana nkamubwira ko hari abantu bansabye nimero ze icyo gihe ntabwo twavuganye ibintu byinshi yarambwiye ngo saba nzakubwira arankupa rero uyu munsi mu gitondo nongeye kuza gutekereza kuba namuvugisha ndavuga nti reka muhamagare turavugana ndamuvugisha nibiba ngombwa ndaza no kubumvisha ibyo twavuganye ariko icyiza mbere yuko ntangira ikiganiro cy'uyu munsi ndumva nahamagara Diane mu kiganiro kugira ngo abantu noneho bumve ukuri wenda kuko ntabwo nshaka ko nza kuvuga ibyo twaciyemo bitandukanye muri iminsi itambutse icyiza nuko numva twagira gutya tukamuhamagara tukumva icyo nyirubwite abyivugira kuko igitumye njya kumuhamagara nuko yari yemeye ko yapimisha umwana so ndashaka kumubaza rero nimba umwana koko yemera kumupimisha nkamubwiza no kuri ko turi mu kiganiro kugira ngo abadukurikiye babashe kumva ukuri kw'ibi bintu reka tubanze tumuhamagare ibindi ndaza kubabwira
telefone rero muri kubyumva ntagiciyemo wenda nta impamvu zindi zo kugerageza ariko ku bantu badukurikiye reka nyine amajwi mato y'ikiganiro gitoya twagiranye mu gitondo mubwira nti Diane ko hari abantu bemera gupimisha umwana watanga umwana agapimwa ku bantu badukurikiye najya ngo mwumve icyo Diane yasubije niba ari ikibazo nta kintu avuga ari icecekeye kandi ntibasabye bamushuka ntabwo wamenyanye n'icyo atekereza nta kintu avuga na kimwe kuko yari yarambwiye ngo ndaje mu rugo tuvugane urumva yabonye ngiye ku itangazamakuru arababara avuga ati umuntu uza ku itangazamakuru nayo namubwiye ngo aze ko nabonye ba Claude se baguhindutse narabibonye nanjye narabibonye nshaka kugira ikintu mvuga ariko mukuru wanjye arambuze arambuza kuko nari kuberekana na mesaje yewe isigaye turizwa imana nizarangiza urugamba akoraga nyine Claude narababonye ikiganiro cye narakibonye kandi niwe waje kundeba kuri sitade umva baranandindiriye umwanya munini ukagira ngo nawe maze kuva i Musanze bibaze ko abantu kubera ko nagiye mu ruhande rwo kukuvugira bakeneye interiviyo kumenya ukuri bambwira bati ni uri ku ruhande rw'uriya mugore warahagaze uhamya yuko ukuri guhari none ukuri ntashaka kugutangaza noneho ugomba uzi impamvu umuryango wanjye wambujije wabonye uriya mugore wa pasiteri ntacyo abyitayeho baravuga ati ni abanyamakuru bishakira amafaranga iby'abanyamakuru byo birumvikana igihe hari kwereka urashaka gupimisha uwo mwana ntabwo wabonye abagiye kuntuza ku kagugu bakajya gufata amakuru bakavuga abagore narababonye barabakoranye na Munezero se bari abanyamakuru noneho nyuma ya ubwo rero nibo bagarutse kandi urumva narahamagaye saa tanu ndamubwira ariko nshatse nkimara kumenya ko baje hano kwa nyir'igipangu ifoto ni umurundi se umurundi numva ari umurundi yansabye ifoto nkwere ngo bakoherereza amafaranga ngo ukabakora ntabwo bampamagaye pe ni ukuri nyamara baraguhamagaye ko ari n'uwohereje ifoto n'umurundi ko yari abizi n'ubundi yakubwiye nta kintu yavuga njyewe ko hari abantu bo hanze bambwiye ngo barakubwiye ngo bakoherereza amafaranga ngo ukabakora ntabwo bampamagaye pe ni ukuri nyamara baraguhamagaye ko ari n'uwohereje ifoto n'umurundi se umurundi numva ari umurundi yansabye ifoto nkwereye umwana ndanayimwoherereza ngo yakubwiye gupimisha adede birangira yirubukuke ni amayinite kuko yarambwiye ngo ninshyireho amafaranga tuvugane ni amayinite anyway ku bakunzi ba Big Town TV ntabwo nshaka kuvuga ibintu byinshi murabyumvishe muri iki kiganiro twagiranye ko namubwiye yuko hari abantu bashakaga gukoresha ADN akajya abakupa abandi yamenya yuko bashaka kuvuga ku bijyanye no gupimisha umwana nabo yavugana nabo akabakupa rero mu by'ukuri naje kuvugisha abantu bari babonye kiriya kiganiro harimo abantu babonye kiriya kiganiro baranyandikira kuko nimero zanjye ziba kuri YouTube bambwiye ati rero Jackie nk'uko wasabye abanyarwanda ko dukora mu mucyo tugafata amaboko uriya mubyeyi tugapimisha umwana natwe turemera kubikora harimo n'abantu bagiye babishyira muri comment Imana ibahe umugisha so abo bantu rero baje kuboneka batari umwe batari babiri batari batatu bansaba yuko uwo mwana agomba gukorerwa ADN umudamu rero mbimubwiye ambwira yuko bamukubye ambwira ko atavuganye nabo arabihakana so nk'uko mubyumvisha mu kiganiro rero yabihakanye ko nta bantu bigeze bamuhamagara mubwiye yuko hari umuntu
bavuganye akanamwohereza ifoto kuko nyene nifite chati ze nabo bantu cyangwa se abantu bagiye bamurikodinga bavugana nabo kuko bagiye babinyohereza wenda hari uburyo ntashaka gukina amajwi yabo kubwo umutekano wabo ntashaka gushyira amajwi yabo muri kino kiganiro barambwiye ati Rodre wa mudamu twagejeje kumwegera kugira ngo uyu munsi wa none azane umwana pimwe ibintu bive mu rujisho umudamu rero arabyanga murabyumvishiraho mu kiganiro ko avuze ko Sabe ngo yabujije Asia ku ruhande rwa Sabe nk'umunyamakuru akaba n'inshuti y'umuryango wa Théogène ndamwumva kandi usibye na Sabe nacita n'abandi bose nanjye n'undi wari wese wari ku ruhande rwo gukunda Pasteur Théogène narabibabwiye ko yari umuntu w'abantu bacu akaba n'umuntu w'abantu bose akaba n'umuntu w'Imana yakundaga abantu batandukanye narabibabwiye ko nanjye twari tuziranye rero nanjye narahagurutse kubwa iki kintu sinakamira umukozi w'Imana mu kitoze nubwo umunsi amaze gutaka batakiri kuri isi ariko abantu dushaka kurwana intambara nziza nk'abantu b'Imana tukahaguruka tukavuganira umuntu w'Imana kabone nubwo ibyo bintu koko bishaka kuba ari ukuri cyangwa se bitari ukuri kuko umuntu ashaka kuba yarabikoze cyangwa se ataranabikoze ariko urugamba rwa mugenzi wawe ntekereza ko waruhagaramo nk'urwawe ni nacyo cyatumye ntera intambwe yo gushyira madame imbere mu kibuga nkamubwira ngo cyane uvugisha ukuri ubwira abadukurikiye ko umwana nimba aruwe cyangwa niba ataruwe nkuko mwagiye mubyumva rero mu biganiro bitandukanye agiye akora byinshi yavuze yuko umwana aruwe ariko ikintu giteye ubwoba muri ibi bintu byose nuko finally yari yemeye ko uwo mwana azakoresha ADN ariko njyewe abo namuhuje nabo bose agerageza kugenda yanga kubitaba abandi agenda yanga kubasubiza abandi akagenda bakupa ndetse bimwe na bamwe akababoroka rero urumva ko yavuze ko Sabe ariwe ngo washutse mama Pasteur kugira ngo atazigera apimisha umwana mu byukuri nta nyungu Sabe yaba bifitemo Sabe ni inshuti y'umuryango kandi ni umunyamakuru mwiza w'umwuga nzi neza yuko ari umuntu wafashije abanyarwanda benshi nanjye ndimo n'abandi batandukanye nibaza ko ari umugabo uharanira ukuri icyo kintu ashobora kukimenya akanakishimira nk'umuntu wari inshuti ya Théogène agakavaringa situation y'umuryango uwo mwana akaba yanataha akaza mu bandi ariko mu byukuri urumva ko hajemo ibintu bisa naho atari ukuri byo kugenda ashyira abantu mu majwi batandukanye avuga yuko bamwe babyanze abandi babeshye umuryango wabyanze mukuru we n'ibindi bitandukanye nk'uko mwagiye mu byumva ku macano atandukanye rero muri iki kiganiro sinje kuvugira Sabe nawe ni umuntu abantu bakunda ni umugabo abanyarwanda bishimira kandi ni umuntu ukora ibintu bye mu buryo bwiza kandi bw'ubuhanga so rero nago twavuga yuko ari we wabujije mama Pasteur kuko nta nyungu yaba bifitemo ahubwo ntekereza ko nkurikije uko nzi Sabe yatera n'intambwe n'uwo mwana rwose agafashwa ndashaka gukuraho ikimwaro ku banyamakuru bamwe na bamwe bagaragajweho ko ibyo umunsi bakora atari ubunyamwuga bagaragajweho ko iyi nkuru bayiguze abandi batayiguze abandi babiri inyuma abandi batabiri inyuma ni ukuvuga ngo ibi bintu nyirabyo wahagurukije uru rugamba niwe uzukuri kw'ibi bintu mu magambo make iyi nkuru ukuntu ushaka kuyivuga Diane wenyine n'umutima we niwe uzi ko yahagurutse akavuga ati ndabeshyira Pasteur Théogène Diane niwe wenyine umutima wuzi ko yahagurutse akaza akabeshya ikintu cy'ikinyoma cyambaye ubusa ni nawe uzi niba ibyo binavuga niba koko ari ukuri cyangwa se atari ukuri ahubwo icyo namusaba muri iki kiganiro ni uvuga ngo iyo umuntu atangije urugamba agomba no kwitegura kuri urwana nagira ngo mbwire Diane muri iki kiganiro ko uyu munsi niba azi ko ibyo yakoze yabeshye azatera intambwe aze ku macano yose yagiye akoreraho ibiganiro asebya Pasteur Théogène cyangwa se avuga Pasteur Théogène amusaba imbabazi nubwo uyu munsi Pasteur adahari ariko mu cyimbo cyo kuzimusaba ikimwaro kizava ku muryango we kive no ku mudamu we mu byukuri uyu munsi wa none ntekereza ko Satani ajya azamura urugamba rutandukanye uyu mudamu nyuma yo gupfakara nyuma yuko akeneye ko tumufata amaboko nyuma yuko akeneye ko tumukunda nyuma yuko akeneye ko tumuba hafi uyu munsi dore intambara ahuye nabyo nibyo abantu tumwituye reka mbivuge gutyo mu byukuri havuzwe amagambo menshi hakozwe ibintu byinshi bitandukanye hanakozwe inkuru zitandukanye zigenda zivuga kuri ibi bintu ariko uyu munsi wa none mu kiganiro cy'uyu munsi ikintu nifuza kubwira abanyarwanda badukurikiye nuko nakuraho iki kintu cy'urujijo ku bwa Diane n'abandi banyamakuru b'umwuga cyangwa se n'abandi banyamakuru badukurikiye hano kuri Big Town TV ababishoboye babishaka bazagende bagiye kwa Diane nibiba ngombwa ibi bintu biripotingwe
no mu murenge no mu buyobozi cyangwa se icyo nasaba umuryango wa Pasteur Théogène sukuregana suguhagurutsa amatiko ariko bafite Pasteur yari afite umuryango nubwo ari bakeya ariko bari bahari bahaguruke bajye mu buyobozi kugira ngo umugabo w'Imana akurweho icyasha kuko uko nzi Théogène ni umuntu wabanye n'abantu ni umuntu wapfuye abantu bararira yapfuye abantu barababara natwe twabuze umuntu ukomeye muri gospel twabuze umuntu twabuze umubyeyi sinzi ukuntu nabivuga murabizi neza abo yafashije abo yareze abo yabonye nabo mu buryo bwa buri munsi mu buzima butandukanye murabizi koko twabuze umubyeyi rero mu byukuri izina ry'umubyeyi rigomba gukurwaho icyasha birashoboka koko nkuko nabivuze mu kiganiro mbwira abadukurikiye ndabwiye ati munyemerere ibi bintu twere kuvuga ko atari ukuri ndavuga ngo munyemerere twere kuvuga ko ibi bintu babeshye ahubwo twere guca imanza twere gutukana twere ahubwo munyemerere dutegereze ukuri kuko wasanga ibyo umubyeyi avuga bihari wenda ari n'ukuri so ntabwo mvuga ririya jambo nari mu ruhande rwa Diane nta nubwo nari mushyigikiye ahubwo icyo nashakaga kubwira abadukurikiye cyangwa se icyo nashakaga kubwira abanyarwanda kwari kugira ngo turekeraho kujya mu rujijo kuko uyu mudamu mbere y'ikiganiro n'abandi bose yagiye akora n'ibiganiro yakomezaga atangaza yuko yiteguye gushyira ukuri ahagaragara ariko nkurikije ikiganiro ngiye twagiranye na nyuma yaho kuko nakomeje kugenda muvugisha namuhamagaye inshuro irenze imwe ebyiri eshatu twagiye tuganira nagiye numva mu magambo avuga abantu benshi bagiye bavuga ko afite ihungabana abandi bakavuga ngo arabeshya abandi bakavuga ngo ntiyuzuye abandi bakavuga ngo nta mbese nawe nagatwiko abandi bakavuga ngo baramuguze abandi bakavuga ngo yari azi ko azabona amafaranga abantu babivugaga mu buryo butandukanye so ni nayo mpamvu njyewe nagerageje gufata iya mbere nkamubwira nti wa mubyeyi we fata igihe ubwira abanyarwanda ukuri tubwire abadukurikiye ko iyi nkuru koko nimba ubizi neza ko ari ukuri cyangwa se ubeshya ubibwire abanyarwanda rero uyu munsi wa none ntago nje kuvuguruza icyo navuganye na Diane cyangwa se ikiganiro nagiranye na Diane ahubwo njyewe nje kubwira abanyarwanda ko abantu bari bemeye gupimisha umwana ariko Diane akaba akomeje kubura no gukwepa bivuge yuko ayo makuru nubwo wenda bamwe na bamwe twumvaga tuyizeyeho nka 70% cyangwa se 50% najya ngo mbwire abakunzi ba Big Town TV ko dushingiye ku bimenyetso n'ibihamya by'iki kiganiro njyewe ubwanjye nivuganiye na Diane bishoboka ko uyu munsi amakuru Diane yari yatangaje ashobora kuba yaba ari ibinyoma nshingiye ku kiganiro njyewe nagiranye na Diane nshingiye ku kiganiro uyu munsi nagiranye nawe nshingiye yuko uyu munsi ahagarara akavuga ko Sabe yabujije uwanyana Asia gupimisha umwana navuga yuko ibi bintu ari ibinyoma kuko ntekereza ko niba Sabe yanabiganira na mama Pasteur batigeze babiganira n'uriya mudamu kandi atigeze aza kugira ngo amubwire ati ibu uzabikore ibintu uzabikore ntabwo ari uruhushya bari barimo basaba uriya mubyeyi kugira ngo noneho azaze mu nyuma amenye icyo yavuganaga nabo bantu rero mu kiganiro cy'uyu munsi nk'uko mubibona nagikoreye ku zuba nagikoreye mu muhanda ariko nta kintu bitwaye kuko ahantu hose umuntu yahakorera inkuru rero icyo numvaga nifuza kubwira abantu badukurikiye muri iki kiganiro nashakaga kubwira abantu ko uyu munsi nimba abantu bifata bakavuga ngo Sabe yabujije mama Pasteur kandi Sabe atarigeze asaba uruhushya uriya mugore rwo kujya kuvugana na mama Pasteur ibi bintu birakemangwa ko 99% byaba ari ibinyoma ikindi kabiri ibi ngibi avuga ngo mama Pasteur mama Pasteur mama Pasteur mama Pasteur abantu aganira nabo n'abagendana nabo n'abakundana nabo n'abavugana nabo nawe yakira mu rugo rwe ntabwo abazi nuvuga ngo iyo umuntu ahagurushije intambara hari igihe birangira igihe cyose yumva yakomeza gukreya intambara y'ibintu bidahari rero mu kiganiro cy'uyu munsi sinje kumugira umwere ku bantu badukurikiye no muri cya kiganiro narabivuze neza ku ruhande rwa Pasteur simugize umwere ku ruhande rwa Diane simugize umwere ahubwo icyo nje kuvuga mu kiganiro cy'uyu munsi bantu mudukurikiye icyo nje kuvuga mu kiganiro cy'uyu munsi nje kuvuga ko amakuru angana na 90% nshingiye ku kiganiro nagiranye na Diane ibi bintu ari byo kwitonderwa ahubwo nsaba umuryango wa Pasteur Théogène kushobora gukurikirana ibi bintu kugira ngo uyu muntu akurweho igisebe kuko nzi ko gusebanya ari icyaha gihanwa n'amategeko rero mu kiganiro cy'uyu munsi nagira ngo mbabwire ngo ababishoboye mureke duhagarare duhaguruke tuvuganire
umukozi w'Imana nubwo uyu munsi yatashye akaba atagihari ariko duhagarare turwane intambara nziza k'umukozi w'Imana rero mu by'ukuri mbere yuko wenda nsoza iki kiganiro nakongera nkagerageza nkahamagara Diane mu kiganiro cy'uyu munsi kugira ngo dukomeze gushakisha ukuri mu by'ukuri birakwiriye ko dushakisha ukuri tugashaka amakuru nyakuri nubwo nyirayo ahari ariko natwe tugomba gushaka ukuri tukamagana ikinyoma tugashishikariza abadukurikiye ko tugomba kurwanya ikinyoma ntago ari kwitaba n'ubundi murabyumva so muri iki kiganiro rero nagira ngo mbabwire ngo icyo ngewe nsaba umuryango wa Theogene n'abantu bari inshuti za Theogene inshuti ya Theogene Chita inshuti ya Theogene Sabe inshuti ya Theogene n'abandi ntagiye kurondora amazina muhaguruke nk'abanyamakuru b'umwuga mukurikirane kino kintu muhaguruke niba ngombwa ko pasteri nimba yari inshuti yanyu mumukunda nk'abantu bagiriwe icyizere Sabe na Chita ni nabo bantu mbwiye muri iki kigano ndabizi neza ko muri inshuti kandi muri inshuti cyane n'umuryango wa Theogene n'abandi benshi batandukanye n'abakozi b'Imana batandukanye ndabazi ntabasha kurondora hano ndagira ngo mbabwire ngo nimuhaguruke mukurikirane iki kintu nk'abanyamakuru b'umwuga niba ngombwa mutanga ikirego niba ngombwa mujye muri ribu niba ngombwa mujye mu buyobozi niba ngombwa mujye kuri tere niba ngombwa murwane intambara nk'uko mwayirwana muriho murwane intambara nk'uko mwayirwanira urugo rwanyu mukayirwanira abagore banyu murwane intambara nk'uko abagore banyu babarwanira intambara murwanire intambara yo kugira ngo ukuri umunsi kujya hagaragara ku bakunzi ba Big Town TV rero murabizi ko ibi bintu byagiye bitrendinga ku mbuga nkoranyambaga havuzwe ibintu byinshi hakozwe byinshi byari ibintu byinshi cyane bitandukanye ariko turashaka ko ukuri kujya ahagaragara rero muri iki kiganiro kuri Big Town TV ndasaba abanyamakuru bose bakorera kuri izi mbuga nkoranyambaga ndahamagara abanyamakuru ba gospel harimo Joel w'Iyobakabana TV ndabinginze muhaguruke muvuganire umugabo w'Imana uko biri kose nubwo Bibiliya ivuga ko ibintu umuntu yakoze azabibazwa mu nyuma ariko muhaguruke mukureho umukozi w'Imana izina ribi mumukureho igisebe mu kiganiro cya mbere twagiranye na Diane mwarabyumvise ibyo yagiranye na Bakti mwarabyumvise ibiganiro yavugiye ku yandi macano mwarabyumvise ariko ibyo byose bigomba guhabwa agaciro cyangwa bigateshwa agaciro namwe banyamakuru bari inshuti ya Theogene mu nzira mwanyuramo cyane cyane Sabe njya mbona aziranye cyangwa se ajya ashishaho ibiganiro bira by'umuyobozi wa Ribu ni umuntu ashobora kwifashisha muri ibi bintu akabikurikirana ibi bintu bigahagarara mureke mbabwire dukeneye kubaho wakora inkuru uri mu nzira ugenda ikarebwa wakora inkuru ugakina komedi ikarebwa wakina inkuru y'ubuzima bwawe wajya kuri tele wahura n'abana b'abamarine bo ku muhanda munsi y'ibiraro ikarebwa wajya mu kabari ukahasanga abari kunywa abari kurya brochette ukabigira inkuru wakwamamariza amakampani atandukanye ukarebwa ariko inkuru yo kwamamaza ibinyoma iyo yo ntabwo ariyo tugomba kwitaho cyangwa se kureba nk'abanyamakuru cyangwa se nk'abantu bakorera kuri izi mbuga nkoranyambaga mu by'ukuri reka mbabwize ukuri ndabinginze ndabasabye ndabatabaje abantu badukurikiye barimo barareba Big Town TV munyemerere si umujinya si uburakari simbabeshya munyemerere duhaguruke turwane intambara nziza munyemerere duhaguruke turwane intambara nziza yo kuvuganira umugabo w'Imana yo kuvuganira Pastor Theogene kugira ngo izina rye rihagarare kuri YouTube kuvugwa nabi ntabwo mvuze ngo rihagarare gucuruzwa kuko wenda ubwo yari umugisha yagaburira benshi ntacyo bitwaye ariko mureke mbabwize ukuri mureke dushake ibindi bintu byo gukora wakicara kuri moto ukajya kuyiga abantu bakabireba Jackie Murana ndi umuntu munini cyane ngira ngo murimo kubibona ndi umuntu munini ndatangaje ku buryo nicaye ku igare abantu babireba bakabona ni ibintu bidasanzwe hari ibintu byinshi byo kubwira abanyarwanda hari ibintu byinshi byo kuvuga ndamutse nje mu muhanda nkakora karitoma cyangwa nkakora sport mushingiye ku kuntu ungana ni inkuru yarebwa ni ibintu byarebwa ariko iyi nkuru
yo gukomeza kuvuga umukozi w'Imana yo gukomeza gusebya umukozi w'Imana nagira ngo sabe abanyarwanda badukwikiye muri rusange ngo ihagarare mureke ihagarare mureke ihagarare tutazikurira umuvumo mureke ihagarare tutazavuga tukavuga nibitavugwa mureke iyi nkuru ihagarare bantu b'Imana mukurikiranye Big Town TV ndasaba abanyamakuru ndabizi ko abanyamakuru bose bo mu Rwanda bareba ibiganiro bimwe na bamwe bigenda bikorerwa ku macano atandukanye n'abayobozi bamwe na bamwe mu gihugu cyacu bakurikirana ibiganiro tugenda dukora n'ukuri mu mbabare muhaguruke dukureho umukozi w'Imana urubwa kuba umuntu yarapfuye umunsi ariko akaba noneho agiye mu kigeragezo cyo kuba avugwa ibi ni ibintu byo gusigara biharabika umuryango we biharabika abamuri hafi bisebya abari inshuti ze kuba kunzi ba Big Town TV ibintu byo gukora mbwira abanyarwanda ni byinshi wakiga gusuka ugashinga channel ikora makeup ukigisha abantu kugira ibyo bakora uyu munsi wa none shaka guhaguruka nkavuga ngo ngiye kwiga gukora ibintu bituma nanuka abantu bakankunda abantu bakandeba nkacuruza nkuko abantu muri YouTube bavuga ko abanyamakuru baba barimo baracuruza inkuru ariko ikintu cyo gukomeza kuvuga ku mukozi w'Imana umuntu wamaze gutaha umuntu wamaze kuva mu mubiri kandi wakunzwe n'abantu benshi wafashije benshi ndumva twarekeraho tukabwira abantu ko tukwiye kumureka agasinzira akaruhuka akaba mu mahoro ye nkuko Imana yamucyuye mu gihe cye byavuzwe ari byinshi mu byukuri reka mbabwire abantu bavuze byinshi Pastor Théogène akimara gupfa abantu bamwe baramushinyagure baravuga ngo yari yahuye abandi baravuga ngo Karina ntabwo igi Bugande ni byinshi byagonze umutima mama Pastor ni byinshi mwavuze bitari byinshi nyuma yuko aharabitswe ko umugabo yahuye hejuru y'urupfu rwamugezeho atikururiye hanyuma yuko bamwe na bamwe bavuze yuko byari igitambo abantu bamutambyemo hanyuma yuko abantu bavuze yuko hari ibintu byinshi bitandukanye yakoraga ibindi yavugaga murekeraho turekeraho muri rusange birashoboka ko abakunzi ba Big Town TV namwe mwabishira muri comment mukabyandika enough is enough icyabaye cyarabaye ibyavuzwe byaravuzwe ibyakozwe byarakozwe mumbabarire mpamagaye abanyamakuru bose mu mazina yabo nabo ntabashije kuvuga abanariza ababikemu abo bakrema bo kuri DC abanyamakuru bose ndabahamagaye muri iki kiganiro ni muhaguruke bagasaro bande abantu bose nzi bose ku bose bashobora kumva bahagarara mu ruhande rwa pasteur bagakora inkuru bagahagarika no magambo bagahagarika runo ruvugo bagahagarika kino gisebo muhaguruke mureke twere kureberera bino bintu mureke twere kureberera bino bintu nkuko abantu barimo bavuga ngo abantu bashaka views nkuko abantu barimo baravuga ngo barashaka ngo gukora ngo nkuko abantu barimo baravuga ngo barashaka kumenyekanira ku muntu wagiye nibyo koko wakibaza ukaravuga ngo nawe jakuje kumenyekana no sinje kumenyekana naravuze abanzi baranzi abatanzi ntibanzi ahubwo icyo nje gusaba abanyarwanda badukurikiye mureke duhagarika iki kintu cyo gusebanya ikintu cyo gushyigikira Diane abanyamakuru bamwe na bamwe n'ukuri ngiye mbivugiye kuri Big Town TV ni nagaruka kuri kamera za Big Town TV azanye ibimenyetso azanye azanye ipapuro bigaragaza ko yakoresheje ADN azanye umwana cyangwa azanye ibipapuro byo mwirangamimerere ndana bisaba na Bactina timu yose dukorana muri Big Town TV abari bwazonya gufata mikoro ayihabwe reka mbabwire abanyamakuru bo kuri channel zose zo mu Rwanda cyangwa se abantu bakoreye hano kuri YouTube mureke duhagarike Diane kuko nta wamenya impamvu y'ibi bintu reka duhagarika abantu bamuhaga mikoro mu bigabanye abantu bamuhaga mikoro mu bireke kuko jusqu'à maintenant nta muntu wamenya niba ibi bintu akora atari ikintu satani yahagurukije kuri we kugira ngo aze gusebya umuryango wa Pastor Théogène abantu badukurikiye rero ni byinshi byo kuvuga ariko mureke duhagarike Diane kandi mu mbaraga z'abanyarwanda mu bushobozi bw'abanyarwanda abanyarwanda ho muri mu bihugu bitandukanye abari muri Asia abari muri Ethiopia abari Canada abari Amerika abari Suède abari muri Afrika abari South Africa abari Zambia abari Mozambique abari Burundi abatanzania abanyarwanda mufite imbaraga mufite ubwenge mufite ubarabonye mufite amafaranga mwabasha guhagarika Diane amafaranga mufite yahasha guhagarika Diane ubuyobozi bw'igihugu abapolisi abasirikare inzego z'umutekano inzego z'abikorera inzego z'umurenge inzego z'akarere n'inzego z'umugari n'izakagari byose
harimo imbaraga zo guhagarika Diane uburyo bwose bushoboka bwatuma Diane ahagarikwa kwitangazamakuru atagarukanye ibintu bigaragaza ukuri abanyarwanda badukurikiye nimumfashe dukumire izi nkuru z'ibinyoma ibyavuzwe byaravuzwe ibyakozwe byarakozwe uyu munsi wa none ikiganiro nakoze mbabwira ngo mureke gutukana mureke gutongana nagira ngo tubanze tumenye koko nimba hari ukuri guhari ariko ubumaze kumenya neza yuko nshingiye ku makuru mfite njyewe mu kiganiro mwumvishe nagiranye na Diane hari igihe ibintu ari byo kwitonderwa cyangwa se ari byo gukemangwa rero ntago ndi bukupe nanone ntongeye kugerageza nimero ya Diane reka nongere nyihamagare ndi mu kiganiro kanongere nyigerageze munyemerere nongere nyirageze nimero murabyumva ko noneho yayikuyeho wenda ku bakunzi ba Big Town TV mutaza no kugira ngo nundi muntu ndi guhamagara reka negereze kameramani nagerageze anyegerereze abereke nimero ndi guhamagara ni ya Diane handitseho ngo Diane Kagugu mutaza kugira ngo nindi nimero ndi kwihamagaza nticemo ubundi mukajya ngo ndi kwihamagaza nimero igacamo ubundi wenda bayifunze ku bakunzi ba Big Town TV ndibaza ko ngiyi nimero ya Diane ni 0781 51 41 ubuyobozi budukurikiye bukurikirane bino bintu nukuri abanyarwanda ndimo gusoza kino kiganiro muri abantu beza abanyarwanda murakundana abanyarwanda tubonye benshi mushyigikira abanyarwanda tubonye benshi mwambitse tubonye benshi mwagaburiye tubonye benshi mwafashije tubonye benshi mwagiriye neza iciyemo nta kibazo alo Diane Jackie ndaguhamagaye ni Jackie nuko nkuhamagaje indi nimero telefone yanjye iri kuguhamagara nyine ntibicemo telefone yanjye iri kuguhamagara ntibicemo mu gitondo twagiranye ikiganiro rero nkubwira yuko hari abantu bemeye kugufasha gupimisha umwana Aden umbwira yuko bataguhamagaye kandi nge bagiye banyeka ko baguhamagaye abandi bakanyereka ama screenshot nyine bakanyereka n'amafoto n'ibiganiro mwagiranye so yankupye yagiye kare nkuko nabibabwiraga nimeyo mpamvu ibi bintu rero birimo gukemangwa ko ibintu Diane yaje kuvugwa dushingiye kuri kano kantu mwumve Yesu we reka babwire bakunzi ba Big Town TV si ugutukana si ugutongana imbere y'Imana isha byose nimba Diane yarahangaye guhagarara akabeshya Pasteur Théogène akeneye hit akeneye kubaho akeneye kurya narimo mbwira abanyarwanda ngo abanyarwanda muri abantu beza ibintu byose mubikorera abantu bigashoboka mubabwira neza bigakunda hari abantu bakize indwara zo mu mutwe ku bwanyu hari abantu bavuye ku muhanda ku bwanyu hari abantu baba mu mazu ku bwanyu hari abantu barya ku bwanyu hari abantu mwahaye akazi ku bwanyu abanyarwanda hano bari mu bihugu bitandukanye ni abantu bagize umumaro mu bintu bitandukanye hifashishijwe social media rero ndagira ngo mbabwire ngo uburyo bwose n'imbaraga zose mufite nk'abanyarwanda muhagarike Diane kuko nabyo murabishoboye mumuhagarike mu buryo bwose bushoboka mumuhagarike mu buryo bwose bubaho mumuhagarike mu buryo bwose kuko murabishoboye reka mbwire Diane ko niba yarahagurutse agahimba ikinyoma iki kintu ntazatinda kukibona kandi icyo nzi neza nawe bizamubera igikomere cy'ubuzima bwe bwose niba hari n'abantu bamushutse niba ibyo yavugaga ari no kubeshya niba ibyo yavugaga ari n'ibinyoma uyu munsi wa none imbere y'Imana ishobora byose Imana izabimubaza ariko mbwira biratangaje kubona byaba ari n'uburwayi bwo mu mutwe ryaba ari n'ihahamuka byaba ari no gukunda amafaranga byaba ari no kutiyubaha reka mbabwira ushobora gukora ubwo buraya ushobora kuba icyo kirara ushobora kuba icyo abantu bose bakuvuga ariko ikintu cyo kubeshya noneho umuvumo wo kubeshya ukabeshyera umuntu wapfuye ukabeshyera umuntu watashye imbere y'Imana ishobora byose ni umuvumo ntekereza ko ari umuvumo mubi ku bantu badukurikiye
Imana ihoraho yo mu gihugu cyo mwishuro nimba ibi bintu Diane yakoze yarabeshye Pastor Théogène uwiteka azamuhane kandi azabibonesha amaso nukuri tubonye abantu benshi bahemutse batakiriho kandi tubonye abantu benshi bahemutse babyishuye nimba Diane iki kintu yaragikoze abeshye ubuyobozi nibo mukurikirane inzego z'umutekano nizimukurikirane ibintu byo gukorera kuri social media ibintu bya YouTube byo gucuruza inkuru nkuko abarwanda bacuruza inkuru nibihagarare noneho abantu binjiye mu kirego cyo abanyarwanda nibahagurukire Diane mu buryo bwari bwo bwose abafite imbaraga njyewe nta zindi imbaraga mfite usibye zo kuvuga aya magambo izo nari mfite zari zo gushaka abantu bafite amafaranga bagombaga kumufasha ababonetse ntago yabyemeye murabyumvishe ko no mu kiganiro ankubye murabyumvabonye ko telefone yanjye yanze kuyitaba nako ngiye nkumva nticiyemo nkakoresha nimero atazi y'iyi telefone aribwo yitabye atazi uwo ariwe nkimubwira ngo ni Jack ntangiye kuvuga ibyo twari twavuganye mu gitondo ahise akupa rero uyu ni umuvumo mubi ni hahamuka ni turoma ni ubugome ni iyicarubozo Yesu wanjye guhagarara ukabeshya umuntu watashye ukabeshya ikintu kitariho ukabeshya ikintu kitabayeho ukabeshya ikintu kitazabaho umva uwiteka nimba ari uwiteka koko uhana azahane Diane ukuri ubungubu njyewe muri iki kiganiro nta nubwo naba nkikwemeye nzakwemera ari uko yongeye kugaruka akabwiza abanyarwanda ukuri abantu bose bazamuha mikoro bazamuye mukora ukazanya ukuri namwe nimuzabikore nko gutwika ntibizabikore nko gushaka views nimuzabikore nk'abantu baje kuvuga ngo dukomeze dusebye Pastor Théogène ndasaba ako nimba hari n'abayobozi ba YouTube bakorera kuri izi mbuga nkoranyambaga nabo nibahaguruke babijyemo bino bintu bahagarike iri zina rya Théogène gukomeza kuvugwa nabi hari ibindi bintu byiza Théogène yakoze bitandukanye umuntu yakora cyangwa se yavuga cyangwa se ya yabwira abadukurikiye apana gukomeza kumuvuga rero ni byinshi twavuze muri iki kiganiro ushobora kuba washyira igitekerezo cyawe muri comment ushobora kuba wambwira uko byumva no kubibona ushobora kuba hari ibyo washima n'ibyo wanenga muri iki kiganiro ushobora no kuba nawe ushyigikiye ubyumva kimwe nanjye dushyigikire muri comment uko turushaho gusoma comment zanyu niko turushaho kugenda tubona ibyo tugomba gukora mu kiganiro kindi cy'ubutaha rero mwakoze kwa nanjye mu kiganiro reka nsoze iki kiganiro cy'uyu munsi nyisoreze hano murabona ndi mu muhanda ndi kuzuba nambaye n'udukweto mo tureture ngira murabibona ndi kumva nsa nkaho maze kuruhamo nubwo atari cyane ariko sinsoze ikiganiro kuko naniwe kubw'ibyo ariko reka mbwire abantu badukurikiye ko ibi bintu bigomba guhagarikwa mu buryo ubwo ari bwo bwose ubw'abanyamakuru ubw'itorero ubw'umuryango n'ubw'ubuyobozi bw'igihugu cyacu kuko byose birashoboka turwanye ikinyoma tugice kuri YouTube ikinyoma tureke kugiha intebe ikinyoma kiburirwe irengero simvuze ngo hari abapasiteri bari bamushyigikiye ngo njye kumenshoninga amazina yabo nk'uko uyu munsi naye naje nkavuga ati 50% tubyemere 50% tubihakane dutegereze ADN kugira ngo abe ariyo yonyine izadukiranura n'aba bantu badukurikiye cyangwa se izatanga umuryango n'ukuri kuri Pastor Théogène mu by'ukuri ndibaza ko uyu munsi abandi banyamakuru nabo bashobora kuba baragaragaraga ko bamushyigikiye harimo abo abavuze ngo ubuse ngo barunaka ngo bazajya hehe ngo ko ukuri kugiye kujya ahagaragara barunaka bo ntabirenze kubera ko uyu munsi Diane iyo arimo kukuganiriza cyangwa arimo kukubwira nanjye nshingiye kuri njyewe iyo arimo kuvuga uba wumva ko afite ukuri ariko uko iminsi ishira niko umuntu agenda arushaho kubona ko ibintu yavuze bishobora kuba nta kuri kurimo rero munyemerere nsoze ikiganiro cyacu cy'uyu munsi wakoze kuba natwe mu kiganiro nakagaruka nk'isanzwe mu kiganiro cy'uyu munsi mwari kumwe nanjye Jack kuri Big Town TV mwarakoze kubana natwe mu biganiro bindi bitandukanye kandi nkomeza gushimira abantu banshyigikira abantu bakomeza kuma courage Imana ibahe umugisha kandi namwe Imana yagura ibyanyu
niba utarakora subscribe uyikore kugira ngo ujye ubasha kubona ibiganiro byacu. Comment, share and like kugira ngo ubutaha ujye udushyigikira. Ndashimira Mike twabanye muri iki kiganiro behind camera, Imana nawe imuhe umugisha na timu yose ya Big Town TV aho muri mu kazi gatandukanye hirya no hino na bosi wacu. Mwese Imana ibahe umugisha. Abanyarwanda muri rusange, Imana namwe ibahe umugisha ko hari icyo muje gukora kuri ibi bintu muri iki kiganiro tuganiriye cy'uyu munsi. Rero reka dusubire mu kiganiro cy'ubutaha. Ciao ciao. Bye bye.